Eglise Rocher na CNDD-FDD biraviraho rimwe. Ntabwo Eglise Rocher itegurwa nk'izakora mu ikanguro, oya. Ariko Eglise Rocher izarangirana na CNDD-FDD. Yenda harimo abantu bumva ko nteyibuye ku ikomine, ariko nkumenyesheje nkusobanuriye Eglise Rocher igiye kurangirana na CNDD-FDD. Eglise Rocher harimo abayizi n'abatayizi, ni ishengero ifise umumama w'umushumba Denise Bucumi Nkurunziza. Ntabwo mvuze ko ari umupagani, simvuze ko adakijijwe, simvuze ko bashengera muri Rocher bose ari abapagani, ariko Rocher yavutse ku bwa CNDD-FDD. Rocher yatangijwe n'umukongole. Rocher nyuma yaje kuba iyo kwa perezida. Perezida yishyiramo imbaraga n'umufasoni wiwe yishyiramo izindi, barayifatanya barayubaka, yitwa ishengero. Yesu yaravuze ngo ibya Sazari iby'Imana, ariko mu Burundi honyine Pierre Nkurunziza na Denise Bucumi, donc umugambwe CNDD-FDD niwo washoboye kuvanga iby'Imana n'ibya Kayizari. Abaminisitiri benshi basengera muri Rocher, abashinga amateka benshi n'abakenguza amateka ni abayoboke ba Rocher, ariko Rocher muri Kristo Yesu, Rocher iyo mu mwuka ntabwo murayisengeramo, ariko harimo abasengeye mu mwuka. Ntabwo mvuze ko abahasengera bose bakoze amakosa cyangwa se n'ubu bahita bahava cyangwa bahita bareka, oya. Mpanuye nemanga ndavuga ko Eglise Rocher ntabwo izakora mu ikanguro, izavanaho na CNDD-FDD. CNDD-FDD uyu mwaka yo iravaho, na Rocher birajyana, kandi aho CNDD-FDD izaba na Rocher niho izaba. Kandi ikintu gitangaje ni uko abantu benshi bayobotse Rocher kubera ari Rocher y'ibwami, na je narahateraniye kandi n'ubu nahateranira, kandi nta nubwo mvuze ko Rocher ari ya shetani, ariko Rocher ntabwo iri mu mwanya mwiza wo gutangiza ikanguro mu Burundi. Abantu babimbajije ngo Rocher, n'abantu bambwiye ngo mbasobanurire Rocher. Rocher ntabwo izakora mu ikanguro, nta izabihari. N'andi madini nimba n'iminota ihari ndayavugamo atazakora mu ikanguro. Harimo abantu bazi ko amakuru turayafise, nshuti yanjye, amakuru turayafite. Rocher na CNDD-FDD ni umwe, ni bamwe. Mpamya ko bigeze banarega Pierre Nkurunziza ku kiringo cye bavuga ngo ashora amahera menshi muri Rocher. Icyo si cyo kibazo. Na Rocher iyitanguzwa bikaba iby'ukuri ni mwemwe, ariko ko Rocher ari teri y'abanyepolitike bigiramo, banihuguriramo guhagarara imbere ngo yishengera bose, kubera na Neva yari umuroshe cyane, ndetse iyo Nkurunziza aguma arongoye hafi ya bose bari kuba abaroshe. Byunyutse aho batakarije ingoma ikajya kwa Sebarundi, Sebarundi agasubira muri Katolike, ariko mbere yari umuroshe. Baniyo mbare bose abo bakaciye ubwenge, n'abandi bandabirabe, ndabirabe wahubwo menya ari n'umudiyakoni muri Rocher. No kuvuga rero umuntu wambajije iki rwose, jewe sinjya njiminwa n'indimi no kubeshya mama perezida Denise Bucumi Nkurunziza untahure Rocher ntirimo.
Roche nta muhamagaro Denise Bucumi Nkurunziza yahawe wo gutangiza Roche. Ni abantu babimubwiye, babimusabye. Pierre Nkurunziza ntabwo Imana igeze imubwira ngo nyubakire ishengero mu buryo ubwo ari bwo bwose, oya, ahubwo ni kwa kundi umwami atazira neza tugahita dukoma amashyi. Nta misiyo n'imwe bahawe yo gutangiza eglise mu gihugu. Iyo biba misiyo y'Imana, bo bari kubaka eglise hasanzwe Pentecoste. Ubwo mugiye kuvuga atakunda Pentecoste, oya, ahubwo Pentecoste ni umuntu wemera Imana Data n'umwami Yesu akayoborwa n'umwuka. Uwo ni umupentecoste. Abo mu dive, abo mu batiste, abo mu Restoration Church, aho uherereye hose mu mahanga yose, abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka, ab'Imana irabemera. Mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka, ab'Imana irabemera. Roche rero ntabwo ari eglise Yesu yatangirizamo ikanguro. Ni iriba ryafukuwe n'umukongomani. Uyu mukongomani yarirukanwa acibwa mu gihugu, ari hanze y'igihugu, niba ataranapfuye ahubwo. Abamukoreye mu ngata bubakishije Roche amahera, ntabwo bayubakishije Mwuka w'Imana. Amahera yubatse Roche araruta amavuta ya mwemu yubatse Roche. Abanyacyubahiro b'abanyepolitike baporoteja Roche bararusha Yesu Kristo wayibambiwe akayicungura ijambo. Ni ukuvuga rero, niba indongozi Imana itazishimye zikaba zaratangije ishengero izabandanya ite? Ndasubiza wowe nyine wabajije. Niba ishengero we warayitanguje, uri perezida na mama perezida, uri mu mugambwe, wambarira umugambwe, uri igiswi cy'inkona, uri imbonerakure, uri umukenyerarugamba, mu buryo ubwo ari bwo bwose, ufise n'ikindi gisata ku ruhande kitwa ishengero ujejwe. None Imana iguciye ku ngoma nabi, uhoraho aguhagaritse nabi. S'il vous plaît, tudahendanye, tutari kujyanjyana, tutari gubeshanya, ubwo Imana irakubakisha ishengero n'igihugu cyakunaniye. Niba kuyobora abaturage mu bifatika, mu bigaragara muri siyasi, udashobora kubayobora ngo ubahe amazi, ubahe umuyaga nkuba, ubavuze, ubigire strategy barime, bimbure byinshi, borore, babone amata, babone inyama, donc ubahe ubuzima bw'umubiri, bikakunanira Imana ikaguca ku ngoma. Wowe ushaka noneho gutwara ishengero y'ubugingo yo mu mwembe itagaragara. Muri komenti iyi n'Imbabazi TV 3 ukore subscribe hamudusubize. Ntabwo rero bikunda, ntibyanashoboka ko Roche yahita yinjira mu ikanguro. Ubwo nta cyaba gihindutse. Yesu ubwe na Pentecoste arabanza Yeremi abone gukomeza. Usibye na Roche na Pentecoste, abantu benshi ntabwo bazakora mu ikanguro. Rero hano nimbivuga uko eglise Roche ni umuhero, n'abayirimo n'abahateranira n'ababayo, jewe sinde aba mu mutima bari kureba mu mutima wawe. Uriyo nk'umukristo cyangwa uriyo nk'ushaka guhura na mama buntu na mama mugira neza? Uriyo nk'ujyanwe no gukizwa cyangwa uriyo nk'utegereje umukate mwahahurira? Kuko abasengera muri Roche babona akazi, abari muri Roche bagira amahirwe yo kwibonera umukuru w'igihugu hafi, atarinze kuza mu Rumonge ngo twese twuzure stade tumurebe nka Mesiya. Uri muri Roche aravuga rikijyana kandi rwose sava ntacyo
kandi roshe ntabwo abashinga amateka ari bo bafata imyanzuro y'ibya Yesu, ntabwo abakenguza amateka ari bo bafata imyanzuro y'ikanguru, abaminisitiri bahasengera ntabwo bo bafata ingingo kuko bavuga ari kijyana mu gihugu mu by'umubiri, mugabo mu mwuka nta kintu mwafasha abakristo cyangwa se abakizwa. Rero harimo kimwe ngo neva uyu umuhisi Pierre Nkurunziza avuze ati Imana nkuye mu ishyamba cyangwa se mu ipori, reka nanjye nyubakira inzu. Iyi nzu nawe nuba perezida n'uyu Dawidi naza no kuyobora igihugu, ntabwo azubaka ishengero ngo ayirongore hama be na perezida wo kurongora igihugu. Ntawe ukeza abami babiri, yanga umwe agakunda. Wamukeza wamukorera ute, wamubahisha ute? Sori rwose. Mu nama yo kwica bicwa, ndahita ngaruka nje mu nama y'ishengero yo kupanga politike ko twakuzura Mwemuyera, mu nama yo guteza imbere iyi ntara n'iriya, ziriya zizaza zikurikiye. Doke hari ibintu bidahura shuti yanjye, muba mugora abantu, mugerageza abantu. Nawe we ibyo mwashatse kumenya ngira ngo wabitoye wabishikiri. Nta mucyo ubana n'umwiza, kimwe kibukwa. Ubu ngubu mwiza winjiye ni mwijoro, mugaba amanywa yagiye cyangwa umucyo. Ni ukuvuga ngo rero nibi ntabwo byashoboka ko Denise Nkurunziza Bucumi impamvu byamworoheye we yigiriye mu by'ishengero, ibyo bya politike ntibimuraba cyane kandi ko uretse kubyumva nk'uko nanjye mbyumva, ariko arabyega kuko ni perezida ni umwami n'umwamikazi, kubera ko ntushobora kunezeza abami babiri. Nanjye nashatse icyo kintu uburyo twagikemura ariko ntibyishoboka ntigikunda. Roshe rero benshi bayirimo babeshya perezida madamu Pierre Nkurunziza, benshi bayirimo ku bwa housing, ku bw'umubiri, ntabwo bayirimo ku bw'impwemu. Roshe nta bavuga butumwa irabyara bayo personnel kuvuge ngo uyu ni umwana wa Roshe, ni abavuye mu yandi madini nk'uko nanjye bagombaga kundokereta mvuye muri Pentecost. Mugabo gihe narase kuko hari ko wambera perezida ariko ntumbere pastor, ntunambere patiri, ntabwo wabinyigishiriza icyarimwe. Tujye mu isomo ry'ubuzima, duhite tujya no mu isomo ry'iby'impwemu. Uri perezida fuma rero ntwara kimwe, jewe reka mbe pastor, wowe ube perezida. Niyo mpamvu Yesaya yari umwiru ibwami, w'Imana ikoze ikara ryaka ku munwa, iramubwira ngo ntabwo ukivugira leta ngo ube minisitiri w'ububanyi n'amahanga, umunyamabanga wa leta, ahubwo ugiye kujya uvugira uhoraho. Yesaya aravuga ngo sanzwe ndi nyoza mu byo kuvuga mu bya politiki, none nzavuga ibyawe gute? Yesu amukurayo muri byose, amuha ivugabutumwa ritarimo ibya Kayizari, ritarimo iby'ibwami. Ngo Yesaya amara aravuga ngo nkoze ikara ryaka ku munwa, mbashe kuvugishwa n'umuriro wa Mwuka Wera cyangwa Mwemuyera. Nuko byabaye. Ndetse Yesaya imbere baranamusuzugwe, baramubwira ngo uzakorwa n'isoni. Arababwira ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, ngo ahubwo mu maso yanjye hagakomera nk'urutare. Kuki atabaye minisitiri ngo namara agaruka nabe umuhanuzi Yesaya? Uhoraho yaravuze ngo ya ndaguhamagaye. Data ahamagara Eliya ntabwo yigeze amubwira ngo ugenda usimbura aha mutwara Abisiraheli, kandi Eliya afite ubushobozi bw'amaso y'imwemu n'ibindi byose byo mu mwuka byo kuba yari kugenda akayobora Abisiraheli, ko Imana yamwangiye ikamubwira ngo uri umuhanuzi nta bindi. Na Dawidi
ntabwo Dawidi yigeze aba byo. Kandi kera aho byari byoroshye koko perezidansi ya Isiraheli nk'inzu nkuru yabagamo igice kimwe cy'iby'Imana, noneho kikaba kiri hejuru y'ibyo byose, aricyo kigaba byose. Kuko urumva abahanuzi bashyiragaho abarongora igihugu, abo rero bumva ofisi yabaga hejuru ya byose. Ubu ntibyakunda my friend, ubu ntibyashoboka. Ubu muri iki kinyejana turimo uzuzura mwuka wera uvuga uti Imana iravuze ngo hamuhita usubira inyuma ujye kwica. Kandi nta muperezida utica, nta n'umuperezida udakiza, nta muperezida ushobora kubaho ari umunyempwemu ngo yihanganire byose, ababarire byose, yizere byose. Bibiliya ivuze umwepiskopi ntabwo ivugamo perezida. Oya, rero kuba ubona hari abakozi b'Imana, ni abakozi nyine, ariko si abana b'Imana. Bagenda bakajya muri politike, bagashinga n'amayeglize. Numvise na wa wundi uro perezida Kiremba ni umuvugizi muri leta, ariko ni n'umuvugizi wo mu ishengero. Wibaze nawe, uvugira Kristo ariko uvugira na leta. Ibyo bintu nubyitegereza uraza gusanga bitabaho. Ninde ituma bikorwa? Ni umubiri utuma bikorwa. Niyo mpamvu niwitegereza neza abahamya, babandi bita abahamya, ntabwo bitwa abayehova, bitwa abahamya. Ntabwo bo bashobora kujya mu bya leta ngo bajye no mu by'Imana. Abantu bitwa abahamya. Niyo mpamvu muzabona abadivantisiti nabo isabato yabo ukuri kwamye bayubaha kugira, ntabwo babivangavanga. Twebwe rero kubera ko tutazi agaciro k'ubugingo bwacu, ntabwo dufite ubushobozi bwo kuba abigisha b'ukuri ngo tunanyuze abantu mu kuri, tunereka abantu kuri. Ahubwo aho inyungu ziri niho tubahengekera, ni naho duhengamira, ni naho dushorerana. Ntabwo rero roshe iri mu ikanguro. Roshe iriya etaje muzi, roshe n'izina roshe sefini bizarangirana na CNDD-FDD. Mwiyakire cyangwa mu byanke cyangwa munabipinge. Ntabwo jye mpanura ngo unyemere, simpanura ngo unkunde, sinanahanura kugira ngo ukunde uvuge ngo uvuze ukuri cyangwa uvuze ibinyoma. Uwiteka ntazacererwa kandi ntazateba kugaragaza ukuri kwiwe ku gihugu cye yiguze amaraso. Ntabwo rero jyewe iyo nza kubona bifite gahunda 2015 mba ndi umupastor ndetse ukomeye muri Roshe, ariko simvuze ko abapastor muri Roshe bazarimbuka cyangwa ari muri Roshe bazajya mu muhero. Oya, njyewe nivugiye ko hari ibidasa, hari ibidasa rwose. Twakiriye perezida aje gusenga, twakiriye umufasoni wiwe waje gusenga, twakiriye abaminisitiri baje mu ishengero, ariko bo ntabwo bemere gutwara ishengero. Bibiliya irabibuza. Si profete general mari tubibuza, ni ijambo ry'Imana ribibuza. Ntushobora rega kumanajinga ibyo bintu. Ariko nyine abantu baragenda bakabihuza, bakabiteranya, bakajya babyinjiranamo. Urumva, urabona, bakagoragoza kugeza ngo babitwumvishije ko bibakwiriye ko muri leta nta kibazo. Ashobora kuba meya akanaba pastor, akaba gavani akaba na pastor, akaba musitanteri akaba na pastor. Ibyo bintu Yesu yaravuze ngo oya, jewe Yesu ararobanura. Ntabwo yahamagaye iyo yaguhamagara uri mu bya Kayizari, yakwakaga ibya Kayizari agashyiramo ibye mu mutima wawe, akabanza akavida agashyiramo ibyiwe personnel. Ubu rero dufite amahirwe, dufite n'umugisha ko muririmbyi yaravuze ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Nawe rero nakubwira ngo senga ukizwe. Aba bose bazasubira
ku isoko, muzasubira muri Pentekote, abandi bazasubira. Mu by'ukuri Abagalatiya 2:16, mwene data wifuje ko tuhayaga cyangwa se tuhavuga, turamushimiye, ntabwo ari ngombwa kumuvuga mu izina, turakengurutse. Amajambo ahari cyangwa se ijambo ry'Imana uko rivuga muri aba Abagalatiya ni bantu ki? Ni muri ya mashengero 7 muri Efeso, Simuruna, Galatiya, Tesalonike, Abefeso, Abaheburayo, Abitesalonike, ibintu nk'ibyo. Noneho rero njye nigarukiye imirimo myiza. Abagalatiya, Pawulo yaboburijaga ko imirimo myiza, ashyiraho imirimo myiza, abakristo bagomba gukora imirimo myiza, ariko imirimo myiza ntabwo itanga uburenganzira bw'ubugingo hatarimo kumenya Imana Data n'Umwami Yesu no kuyoborwa na Mwemu Yera. Ntibitana, ntibisigana. Noneho umurimo mwiza iyo uwukoreye mu kuri no mu mwuka uguhesha ubugingo, kandi uko kuri ntiwakujyamo bitari ijambo ry'Imana riri mu kuri. Ni ukuvuga rero hano hari uburyo Yesu yaraducunguye aranatubambirwa. Liberite yatanze, kwikukira, kwigenga, kutubohora, kwatuviriyemo ingorane y'uko abantu bose bavuga ngo Yesu yabirangirije ku musaraba, ugabitanyaga abitanye ngo byose byaraheze. Kuko nta wiba ngo bamutere amabuye nka kera, nta wica ngo bamutere amabuye nka kera. Icyaha icyo ari cyo cyose ukoze na leta irakibabarira. Uwo mwidegembyo waduhaye ko no mu ishengero winjira. Kuko Yesu ari ku ntebe y'imbabazi, abantu ntibakita kumenya uko ubugingo bwabo bwiriwe cyangwa uko buraye. Bo harimo no kubwira ngo jewe ngo sindoga, ngo sinywe inzoga, ngo siniba, ngo sinica. Niki cyambuza ubugingo? Jewe ngo ndi mwiza, pastor arashima n'abantu barashima. Niba ibyo byose ubikorera mu izina rya Yesu Kristo, nibyo Yesu yagombaga. Ariko niba ubikora mu izina ryawe cyangwa abandi bantu cyangwa ibindi bintu, ibyo ntago mu gitabo cy'imirimo myiza ntago Yesu abishyiramo. Rero mu isi abantu bari kuri level yuko umwanzi aturiganyiriza mu byo twizeye cyangwa twamenye. Kuko umuntu yamburirwa muri Bibiliya, akibirwa muri Bibiliya, akibirwa mu ndirimbo, akamburirwa mu ndirimbo by'Imana. Bivuze ko ni inkoho witwaje ariko bari kukurashisha. Umuntu ari kukuroga muri kumwe mu rusengero yitwaje ijambo, arakwibara. Doke ntabwo ikizira kinjiye ahera, none abantu baracanganyukirwa, babura umucyo, babura iyo bava, babura n'iyo bajya, inzira irifunga ntiyagaragara. Ubu hariho urufungu cyangwa hariho igifungu cy'uko ibintu byivanze. Uwemerwa na pastor niwe mukristo, noneho umukristo bwiwe ngo aribabarira buri kimwe cyose, cyangwa akajya kwa patiri akicuza, cyangwa akajya kwa pastor akicuza. Ariko amaguru upfukamyemo ya patiri yaba wahageraga ukavuga ukuri kuri mu mutima kandi ukihana umaramaje. Ariko umuntu arahagera akakubwira ngo impamvu ngo bampaye inzoga ntabizi, ngo nzinywa ntabishaka, ngo ariko Imana imbabarire. Ibyo nibyo Adamu yazize. Adamu yaravuze ngo ni wa mugore, ngo ni ya nzoka, Adamu ati ni wa mugore, umugore ati ni ya nzoka. Kwitana ba mwana mu ikosa. Niba abakristo tutarabasha kumenya kusaba imbabazi tudatanze impamvu, no mu rugo rwawe ntube wamenya kusaba imbabazi udashyizeho impamvu, no mu bana cyangwa n'abana n'ababyeyi, agakiza kacu shitani adutegeramo akadutereramo amabombe. Mu busanzwe umukristo mwiza wakijijwe nta mpamvu ibaho nimwe mu ikosa. Unihurumie, pardonnez-moi, excusez-moi.
ugasaba ikigongwe bigahera. Ariko impamvu dukerererwa, impamvu dusiba, impamvu ari nayo mpamvu buno abandika ibitabo byinshi bigwanya Bibiliya byabaye byinshi. Abiyita ba Yesu, ba Bari Yesu n'abandi baragwiriye, abiyita Imana baragwiriye. Mungu wangu, kuko uzaraba usange wanamugani w'uyu muvandimwe Bikira Mariya ni umumama rwose pe urutana mama umbyara, ni n'umumama ufite ijambo mu isi no mu ijuru, uri no mu ijuru. Ariko tudahentanye, niba hari Mwuka Wera utunihira iminiho, hakaba na Bikira Mariya utunihira iminiho, ubwo ukuri kuri. Yesu yaravuze ngo Mwemu Yera azatuvuganira kwa Data kandi atunihira iminiho, kuko ari we mufasha utudugira ku Mana. Ariko ntagiye kure na Bikira Mariya, bamwe baramutuma tudusabire ku Mana, utuvuganire ku Mana. Byaje byari byaturutse ku ijambo Yesu yigeze abwira abantu ngo mu bukwe bw'i Kana ngo icyo abategeka mu gikore cyangwa icyo abasaba mu mwumvire. Mariya na Yesu bari bahari bose, umwe ati icyo ababwira mu mwumvire. None se koko hari ahantu Yesu yavuze ngo mu isi aho dusigaye Bikira Mariya azatubera inyishu mu gusenga? Mutubwize ukuri muri komenti, twese duhinduke tujye kuraba Bikira Mariya, we byaba binoroshye. Buriya uwashaka Bikira Mariya n'uwashaka Mwemu Yera, Bikira Mariya niwe wabona mbere kuruta uko wabona Mwemu Yera, kuko Bikira Mariya n'igisekuru cye ushobora kugicukumbura ukakibona ciwe. Byaba bitworoheye rero ko twajya no mu muryango we bakanatwandika mu ikayi, n'ibyo badutegetse byose tukabikora. Ariko nta hantu Yesu yigeze avuga ngo mbasigiye Mariya ni mama azabafasha, cyangwa Mariya muzamutume azabinzanira. Mariya ni kimwe na Eliya, ni kimwe na ba Yohani, ni kimwe na ba Suza. Mariya ni umwe mu batagatifu yagiriwe ubuntu, faveri y'Imana yamugezeho, ararobanurwa, aratoranwa, ariko ntaho bihuriye. Rero harimo abantu bafata ibikorwa byiza bakibwira ko bishobora kurokora ubugingo bwabo, batongeyeho gukiranuka n'ukuri n'ubugingo. Oya, Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Nibyo koko gusenga kutagira ibikorwa kuraheze, kurapfuye. Kandi abasenga basengere Data mu kuri no mu mwuka. Ni ukuvuga ngo aba Bagalatiya babagaho bo bihaya bikorwa, bihaye ibyiza, bihaye imirimo. Pawulo rero arababwira ngo ibyo ntibihagije, ahubwo mwongeremo, musubiremo, doke mukore ibi. Intumbero y'ijambo ry'Imana ntabwo ari ikintu kimwe. Ni ijambo, ni indirimbo, ni ibikorwa, ariko bikorewe muri Kristo, bikorewe mu mwami wacu Yesu Kristo. Nta handi wajya, nta n'ahandi wanyura, nta n'ikindi wakora uretse kwemanga ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Noneho rero tureke n'ibyo. Abadivantisite baravuze bati umunsi wa karindwi. Nyine mu isi hari ibigirwamana, cyangwa se hari ibintu bahaye icyubahiro babiha n'ijambo, isabato ku wa gatandatu w'Abaroma, ku wa karindwi w'Abanyayisirayeli, kuri kalendari nyine ya Gerigora ndetse n'iy'Abaromani. Ariko kenshi Afurika koko yakoronejwe n'Abanyaburaya, turi kuri kalendari y'Abaromani. Kuki abadivantisite bubahiriza isabato kuruta nyene sabato? Gukiranuka kwabo kungana n'ubushake bagira bwo kubahiriza isabato?
ese kuriya kuntu bubaha isabato babaye ariko bakiranuka, iyi sabato kuriya abadivantisite bubahiriza isabato babyongeyeho gukiranuka, bakabyongeraho kuyoborwa n'imbaraga y'Imana, bo bavuga imbaraga, twe tukavuga mwemu yera, na jewe bwacya nabaye umudivantisite, bisobanuye abategereje Kristo. Ariko igitangaje, iminsi yindi irasanzwe yose, ariko isabato s'il-vous-plaît bayishyiraho itegeko rikuriye ayandi mategeko yose. Wumve, uzacunga abo muturanye ibijyanye n'isabato. Yego, abahamya nabo, abahamya hafi ya bose bagira imico imwe, disipurine imwe, barakundana, baremerana. Igitangaje rero, uzasanga nabo kugira ngo yemere Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza biragoye, biragoye. Kugira ngo ayobogwe na mwemu, yizere mwemu yera, biragoye. Ntibinabaho, ntibinakunda. Urumva mu isi hagiye havuka ibintu, havuka amadini, havuka amadini, buri wese agahita anyura mu yenzira, undi agahita anyura mu yenzira. N'umubatizo ari umubatizo wo kubatizwa nk'uko Yesu yabatijwe. Turi VIP, ntitwemera kujya mu mazi menshi, ayo ku gahanga arahagije. Kandi turi mu isezerano ryo kugera ikirenge mu cya Kristo. Kandi abakatolike ba mbere babatijwe mu mazi menshi, ubu ntibikunda, ni ku gahanga. Noneho ibyari ijambo ry'Imana shitani yarabitituye abihindura misa. Niyo mpamvu natwe nyine ngiye mu misa, ndi muri misa, yadusomeye misa bayisomera umupfu. Abahinga bari kwigishwa ijambo ry'Imana, bagiye kwiga ijambo ry'Imana, bagiye kumva icyo Imana ibabwira, bagiye gutegera n'imitima yabo n'imibiri, bahindagana, bahindagashyitsi. Mugabo wowe uri mu ishengero ngo bari kusomera misa, wapfuye, uri muzima. Misa ni ibintu biba bimeze nk'amatangazo, gutwara ibintu bukeya, gukora ibintu mu buryo buri simple busanzwe. Abandi barara mu rubura basenga, abandi bari muri Mediterane mu mazi, abandi Yesu yamaze amajoro 40 n'iminsi 40 asenga, arira boroga kubera wowe. Mose yaduze umusozi apfirayo, Eliya yasize byose, Elisa asiga byose, yahingishaga ibimasa n'inka, abitaha kurikira umukiza. Wowe waje uri shushube, reka sinakubwira nakora, utumini, za poketi, byamva henda jyahe, nuri imbere nawe ati nimuzana amafaranga, niyo yarakenewe, yigisha amafaranga, avuga amafaranga, tayimizimani. None aburi iby'ubugingo, abure n'amahera abaka. Mu rusengero ntabwo ariho haba ambiyase, ntabwo abantu bahatemberera, abantu ntibajya kuhafatira ikiruhuko, pose, kwiyereka abantu, nambaye neza, naguze imodoka nshya, toka shitani. Ibi bihe turimo si ibyo gukinishwa, kuko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe. Mana n'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Data wo mu ijuru aguhe kwigengesera no kwitwara neza, utanyagwa, utamburwa, utariganwa, mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Data nyiribihe, nyiringabo Imana, ko ari we mwami n'umukiza w'ubugingo bwacu n'umubiri. Uhumugisha umuntu wese tubanye muri iri teraniro, urukora ubugingo bwe n'umubiri w'utabare, kandi umurikire tubere inzira no kuri n'ubugingo. Haleluya. Ubugingo bwacu butabarwe kandi bukizwe ku bwa Data n'Umwana n'Umwuka wera. Amina. Ndabakunda cyane. Salute, mugire ibihe byiza, ijoro ryiza.